Shalom, shalom. Turabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kubuntu n'amahoro. Ibintu n'amahoro bubane namwe. Kandi bugwire bwimultiplie ibintu by'ikuba inshuro nyinshi. Reka nkubwire iki kintu urugero. Bibiliya itubwira umubibyi wa bibyimbuto amaze kuzibiba ugoreka mvuge mu butaka bwiza ngiye direct ku butaka bwiza ubwo butaka bwiza ngamaze kubamo imbuto hari ikintu batubwira ngo zimwe zere inshuro 30 mu izindi 60 ijana ngo bityo bityo. Alright, wari watekereza umugisha ukomeye cyane mu kwikuba grace be multiplied kwa ravuga ngo grace be multiplied ngubuntu bugwire. Now nagavuga ngo ubuntu bwiyongere ubusanzwe si icyo ari kuvuga ari kuvuga bugwire nubwo akoresha ijambo bugwire ubundi hagomba gukoresha bwikuba inshuro nyinshi be multiplied. Ijambo multiplied bivuze ngo rwikube ntabwo bukwiye kugendera ku muvuduko wo guteranya rimwe guteranyaho rimwe guteranya indi rimwe gutyo gutyo urumva iyo ni slow pace ni umuvuduko wo ku rwego rwo hasi. Iyo avuze ngo grace and peace be multiplied unto you ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe ahanini ari gushaka kwerekana nk'uko imbuto zeze muri bwa butaka bwo mu mutima ari bwo mutima ngo zikera 30 izindi 60 izindi jana. Ah, what a blessing. Mbego umugisha umva iki kintu uburyo Imana igutekereza ishaka ko habaho multiplication mu buzima bwawe no kuvuga ngo kwikuba. Na ubundi kwikuba ni ibintu biteye ikibazo gikomeye kubera ko guteranya umuntu ashobora gupredicting ashobora gutekereza ati uyu muntu azagarukira ariko gukuba ni ibintu biteye bitangaje bya umuntu wese atarota ko ari uko byagenda. Okay, reka nguruje reba ahantu uri uyu munsi reba ibyuzi reba urugero rw'ibyo ugenderamo fata ibyo bintu uzi naho hantu uri n'ibyo ubona reka mvuge ngo n'ibyo ubona ubutunzi runaka ufite bukuba inshuro 30 fata wenda umugisha inshuti n'icyo ufite bukuba inshuro 30 si yet aratubwira ngo zimwe zera 30 izindi 60 ijana gutyo gutyo gukuba inshuro 30 icyo ufite uyu munsi wa none ntabwo abantu babyemera ko ari wowe yet wumve ni naho guhera 30 niho guhera ngo 30 izindi 60 izindi jana ngaho none ufata ibyo ufite bikuba inshuro 60 fata se ibyo ufite cyangwa ibyuzi cyangwa urwego uriho bikuba inshuro ijana ntabwo nagongeraho bikube fwa gukuba times akamenyetso ko gukuba bikuba inshuro ijana. Uyu munsi ndashaka kuvuga iki kintu kwezwa mu ntekerezo zacu ni ngombwa kuki niho ibintu byakorerwa cyangwa bigapfira kwezwa mu ntekerezo zacu ni ngombwa. Nawe iri jambo ni gukoresha kwezwa ubundi muri Kristo Yesu turabera ukurikije uko duhagaze turabera maso y'Imana niki kubona muri Kristo ariko mu ntekerezo z'abantu benshi ntago barakira uko kwera nibazi n'ubu nibazi ibyiza by'uko kwera uko Imana yo ibabonaho niyo mpamvu
handise nyine ko yaduhindukiye kwera kuva ku mana Kristo Yesu abaya abakorino ba mbere rimwe 30 iyo umenye yuko Kristo Yesu yaguhindukiye kwera kuva ku mana ari kukabisingira kuko ngiye icyo ngiye kugukorera muri iminota nuko kwereka ubwiza butangaje buri mu kwezwa kw'intekerezo nyuma yuko twarebyeho gake ya kubyijambo ry'Imana nshaka kuvugaho gake mu bijyanye n'umugisha n'ubwiza ni n'uburyohe buri mu kwezwa kuko iyo abantu bavuze kwezwa sinzi n'icyo bumva urumva twezwe bene data ibintu nk'ibyo ukagira ngo ndende kubwira ubwiza uburyohe umwihariko ibintu bidasanzwe birimo kwezwa mu ntekerezo za kuni oh nyine hakeneye no kwezwa niho hakeneye guhindurwa now mereye kuri iryo jambo rugero ngo zimwe zera 30 izindi zera 60 izindi zera 100 iyo icyo ni kwita rero kwezwa ni iki ezwa mu ntekerezo zawe kugeza aho usingira ko aho hagaze hakubye inshuro 30 ariko tekereza ukuri ukumeze bikubye inshuro 30 ah Jesus tekereza ikintu cyose kuri wowe gikubye inshuro 30 kwezwa mu ntekerezo si icyifuzo rero ni ugushaka kw'Imana ko habaho multiplication system ngo ubuzima bwawe bukwiye gukorera muri multiplication mu gukubwa kuko iyo bigeneye mu guteranya ntabwo wazagerayo vuba yego ni byiza kuko haba ari ikiri kwiyongera none nta n'ugashaka kwagira ikiyongera ashaka ko byikuba uve kuri 30 usimbu kugera kuri we haven't seen anything yet ntacyo turabona nta kintu turabona the renew of their mind of our minds winduka ku ntekerezo zacu kwezwa mu ntekerezo zacu nibyo dukeneye gusa nta kintu gishya Imana igiye gukora itakoze nta kintu dushaka Imana ubwayo itatanze but the renewal guhinduka ku ntekerezo zacu kwezwa in fact naho habera kwihana naho habera kwihana ni nacyo wakwita ukite kwihana ukite kwezwa ukite guhindurwa ukite iki ariko icyo kiri cyo cyose kiri kugukura habi kikuzana hehe sinzi niba ibyo bintu wari wabitekerezaho ariko nacyo reka dutekereze gutya ubuntu n'amahoro by'umwami wa ubuntu n'amahoro bigwire muri mwebwe urugero imagine ubu turi mu kwezi ubu kwezi turimo tekereza ukwezi gukurikiraho ibintu byawe byose byikubye inshuro 30 uzi ikintu ni kwereka sinzozi zidashoboka n'ukwezwa ukeneye ngo bibone gutyo maze bikubere gutyo ndasubiramo sinzozi zidashoboka ni ukwezwa ukeneye mu ntekerezo yitwa guhindurwa kugira ngo bikubere gutyo ukwezi gutaha ubwo mvuze ukwezi kuko byanaba no mu cyumweru cyangwa byaba no ku munsi kuko nago dufite nkunuko zimwe zera nyuma y'igihe runako ya zisho kwera don kwikuba kwawe ntago kugenewe iminsi kwaba buri munsi urumva iby'Imana igutekere baza wumva uko Imana ibidutekereza natwa ahantu twitekerereza iyo bigwa ku buryo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwebwe let it be multiplied multiplication system unsi kintu ndi kugufasha nufuza kubona reka wakire
multiplication wakire guko ubuzima bwikuba inshuro nyinshi mu muvuduko wawe uyu munsi uri kumva ibi umenye yuko addition guteranya kuguma hamwe kugenda gahoro atari ugushaka kw'Imana ahubwo iri kuvuga ngo bigwire multiplication multiplication kwikuba inshuro nyinshi kandi nguhaye urugero ngo zimwe zera 30 izindi 60 izindi jana kandi mireye ku rwego rwo hasi bivuga ngo tekereza ubuzima bwawe bwikubye inshuro 30 mu kwezi kumwe niba ufite ikintu kimwe sibyo gikubye na 30 fata rimwe ukubye na 30 ni 30 wari ufite ikintu kimwe mu kwezi kumwe ukaba ufite ibintu 30 think about it tekereza uburyo ibyo bintu biteye ni kuvuga ngo nta nubwo turicara ngo tubyumve ngo twicare tubone how much ibyo yatubwiye nacyo gitumanyira ngo ubushizemo sobanura bihagije wenda ntibihagije cyane nago session imwe yasobanura byose ariko nari ndimo mbereka twahawe ijambo ry'Imana nicyo rishobora kudukorera kandi iryo jambo twahawe bisa nkaho turipfusha ubusa kubera ko kwizera cyane ibyo tubona kurusha aho byavuye kandi muzamubibona ni bimwe ngira ngo bimenyetso biranga abana cyangwa se abapfapfa they don't care aho biva ibitaho biva bikibareba nuko papa unzanira iki papa unzanira iki aho biva nacyo bindeba ariko iyo amaze kwigira hejuru atangira kubona aho biva ngo naharaha ingenzi iyo duhagaze tukareba tugaha agaciro iki cyaremwe tugasuzugura iki kirema kandi nacyo tugifite ni urwego rwo dukeneye kwezwa mu ntekerezo we need to be renewed keneye kwezwa rwose kwezwa mu ntekerezo zacu rwose look reka dusome mu Baheburayo ma reka duhere mu Baroma abaroma igice ni cya 12 ndatekereza ko abantu benshi bahazi kubera ko ni cyanditswe gikunda gukoreshwa cyane abaroma 12 rimwe kugeza kuri 3 reka turebe icyo dushobora kuhakora the blessedness of sanctification of our minds umugishuri mu kwezwa mu ntekerezo za ni kugira ngo niwumva kwezwa ku intekerezo ubyishimire rwose ubihobere you embrace it I'm telling you again ibi biri kutwemeza iki ibintu twe dutekereza tunibwira ni igihamya cyo kuri urwaho ni igihamya kitwereka uburyo abantu baguye kwere kuburyo ni ugereje gutekereza uzamutseho gake ya gusa abantu bashobora kugira ngo uri kwisumbukuruza ariko ntabwo uri kwisumbukuruza n'ahandi washyizwe aho Imana ishaka gutekereza n'uri kuhasingira kubera ko it's too much for you kuko birakabije kuri wowe n'ubizi bigenda gutyo nyamara aratubwira ngo ubuntu n'amahoro bye bibe multiplie byikuba inshuro nyinshi iba mahoro uzi kandi amahoro ni shalom arimo iterambere no kugubwa neza ngo kugubwa neza ufite kwikuba inshuro 30 ngo ubuntu bukorera mu buzima bwawe buguhinukira imbaraga zikubeshaho zituma ubona ibintu runaka bikora mu buzima bwawe bikoroye ngo byikuba inshuro 30 ndi guhera ku rugero rwazi ko yavuga ngo zimwe zere 30 ngo izindi 60 ngo izindi 100 so ndi kuguha icyagufasha guheraho icyo nicyo ndi kwita be renewed habeho kwezwa mu ntekerezo zawe ni hatabaho kwezwa mu ntekerezo zacu iki tubaho tumera nk'abandi bose niho bisoza buri wese avuga ngo ibyo ni bimwe ngo twese arengango nuko twese ni kimwe nago twese ari kimwe ariko ibyo bintu dukwiye kubyivanamo kuba abantu bose bari kujya mu mujyi umwe cyangwa bari kubitirwa runaka nibivuze ko twese ariko dukwiye twese bikwiye kugenda gutyo oya
We have choices. Twahawe amahirwe yo kubona ibintu bizima kugira ngo tube twabyemera tubigendere biri mu nyungu zacu ijana ku ijana twebwe n'urubyaro ruzakurikiraho. Kwezwa mu ntekerezo zawe nibyo ukeneye. Hari ibintu byinshi turira, oh mana, oh ukare, imagine nawe tekereza. Iri kwiga mu byanditswe byera urugero bishobora kubwira ngo twahawe urugero isi yose cyangwa se nsaba amahanga ndayaguha, ukabona umwe ari gutekereza uburyo isi yayifata, uri kubibona? Cyangwa yafata iki, yego yafata isi mu gihunda ari gutekereza uwami ibyo kurya ku meza yanjye. Tekereza abo bantu babiri, umwe ari gutekereza icya kumwegurira isi, undi ari gutekereza ibyo kurya ku meza ye. Uzi itandukaniro ryabo? Suko umwe afite ibyo kurya undi naba bifite, no, nuko babitekereza. Muhinduke rwose mugize imitekerereze mishya abana b'Imana, mumenye icyo mukwiye kumenya. Sushobora kuvuga so ntabwo ugiriye none se uwo muntu udafite ibiryo ushatse kuvuga ko adakwiye? No, ndikubwira ko Imana ishaka kumuha ibiruta ibyo, birenze ibyo. In fact yamuhaye ibirenze ibyo, but because kubera ibyazi, kubera uko yigishijwe, kubera ibyo yabonye bikamuha amasomo y'uko ari aho, byamanuye ugutekereza kwe bikugira ukuntu, bimugira imbata ari umwami. You see, bimugira imbata ari umwami. Tekereza umugore witwa Rahabu. Rahabu yari ari mu gihugu cyo, yari ari muri Yeriko. Rahabu yakoraga umwuga w'uburaya. Mu kuba maraya kose kwa Rahabu, nyamara mu nda ye yagombaga kwikorera urubuto ruzavamo umukiza Yesu Kristo. Icyo ni gushaka kwereka. Kuba ushobora kubijustifia, ushobora kuvuga ngo urumva ngo birumvika ntacyumvikana, nuko atazi icyo Imana imutekereza, nuko atazi uwo ari, nuko atazi. Telling you, nuko atazi. Uwe ya uwo Rahabu abanyogokuru wa Dawidi umwami, she was a king, in fact naga a kingmaker, ahubwo she had the seed of kings in her home. Yari afite urubuto rw'abami, yagomba gutwita abami apana uburare. Uri kubibona? So nicyo ndikukwereka. Umwe ari gutekereza abagabo bari buza, undi wasobanukiwe akaba akwiye kuba yagutse mu myumvire akumva Imana iri kumuha legacy, iri kumuha umurage w'ibihe byose. Kwezwa mu ntekerezo, kwezwa mu ntekerezo, we need it, turabikeneye. Ha, glory! Umurongo wa mbere, nuko bene data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiye. Hari abantu bakunda ibitambo, hari abantu bakunda ibitambo, iyo bimushinga igitambo aravuga ntiwumva se. No. Ejami ndakumenyesha ko ibitambo atari igitekerezo cy'Imana. Ibitambo ntabwo ari igitekerezo cy'Imana byongewemo n'abantu. Dufite inyigisho zihagije zivuga ibyo Imana byongewemo n'abantu. Dufite inyigisho zihagije zivuga ibyo bintu. Ama series yitwa ibitambo si igitekerezo cy'Imana. Ushaka kubyumva wajya ukabyumva kuva ku cyambere kugeza ku cyanyu. Igitekerezo si igitekerezo, ibitambo si igitekerezo cy'Imana. Alright. So utise kuki hano bari kuvuga ibitambo? We just relax ubundi utega amatwi. Nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Niki ari kwita kuyikorera kwacu gukwiriye?
Mhm. Kamanze nsome imirongo ibiri kurikira hanyuma tukigarukeho. Kabiri ngo kandi nimwishushanye n'abiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza that you may know. Ikibazo cy'abantu kutamenya neza. Nuzi ntamenye neza wanye n'utazi. Uzi nabi biri kumugirira ingaruka biri kumugira ingaruka nk'utazi. Yes. Kandi nimwishanye nabiki gihe notice kwishanya nabiki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya. Nidushaka guhitamo kuba nk'abandi bose tuzamira nk'abandi bose nitubyutwa muri twebwe tugahitamo kuba imiro izakira iki kinyejana n'igihe cyacu turimo niko bizagenda. You choose ushaka kuba umuntu wa Jesus umuntu usanzwe cyangwa ushaka kuba icy'umuremyi wawe yakuremeye kuba cyo cyose. Yet icyo kimwe gishoboka hatabayeho kwezwa mu ntekerezo ngo ndinganizwe neza n'icya ntekerezaho. Ni byiza gusa nta kibi kirimo. Listen, kandi nimwishushanye n'abikigeye ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, mugize imyumvire mishya, mugize imyumvire mishya, mugize imitekerereze mishya, mugize imitima mishya. Kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Mumenye iby'Imana, the will of God. Kugira ngo mumenye gushaka kw'Imana ko ari kwiza kutagira uko gusa. You see, umuntu wese utarezwa mu ntekerezo ze yibwira yuko gushaka kw'Imana ngo gusharira. Urumva uburyo again mbitekezo nkabona abantu bagenda bacuramye nkabona amaguru ari hejuru umutwe uri hasi. Now umuntu aramutse agendesha umutwe uri hasi amaguru ari hejuru ibintu abibona amacuri. Iyo abibona amacuri uburyo abidefinisi uburyo abisobanura uwaba yumva kandi ari kubireba neza uzumverera ibimuvamo asavuga ati ariko byagenze gute kuki ucuramye kumbe ni ucuramye. Haravuze ngo you need to understand musobanukirwa ikintu cy'ubushake bw'Imana. Ikintu cyitwa ubushake bw'Imana niba haba ikintu cyiza muri iyi mu buzima bwawe cyitwa gushaka kw'Imana. There is nothing bad, na kimwe kibi na gitoya kiri mu gushaka kw'Imana. Ahubwo kubera the distorted mind, ukwangirika kw'intekerezo za muntu bibwira ko gushaka kwaba ari kwiza kw'Imana ari kubi. Aze ngo ko muri babi mukaba muzi gw'abana banyu byiza nkaso so mu ijuru. Niba ufite n'agatekerezo gatoye ko kwibaza nyuma kugushaka kw'Imana kwaba gukuye, I'm telling you, you don't know nobis. Iyaba wari uzi gushaka kw'Imana wakwisasa hasi ukakwakira n'amaguru n'amaboko n'umutima n'ubwenge n'ibikurimo byose. That's what you need. Ni nabyo ushaka, ni nabyo uri kwirukaho, ni nabyo bimara inyota yawe yose, ni byo bizana kunyurwa kuzuye iyo mvumbuye gushaka kw'Imana kuri wowe. Kuko abantu bagira aho bakigira beza kuyirusha. No sa, ntabwo waba mwiza kuyirusha. Ubwiza bwose wagira ni ubwakomotse kuri yo. Ntabwo waba mwiza kurusha igisobanuro cy'ubwiza ariyo Mana. You cannot. Now notice ku murongo wa gatatu ngo ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe mwe kwifata uko mutari. So meaning ikibazo cy'abantu bari kubaho bakanifata uko batari, ubundi bari gute? Batandukanye n'uko bifata. Voilà, uko wibona nguko nguko bari mubabona hanze nyamara siko bari ukurikije amaso y'Imana. Ngo Imana ibabona bari abandi bantu, bo bakibona ari abandi bantu. You see, mwe kwifata uko mutari. Ari abagabo babiri
ngo bagarukanye inkuru zitera umwete abandi 10 ngo baza bafite inkuru z'incamugongo muri iyo nkuru izwi cyane iravuga ngo bo ngo babonye ngo bajya gutata ngo bibona bameze nk'inzige ngo hanyuma ngo bareba ko nabanaki ngo babareba ngo nabo ngo babonaga bameze nk'inzige fete bararebaga bakanimagine uko abandi babareba so hari uburyo ureba ibintu cyangwa ureba abantu ukanibwira kukuri kubabona ariko nawe bari kukureba kandi niko bigenda sezo ngo twibonaga tumeze nk'inzige naho ntibanaganiriye nabo ngo turi kwitegereza ngo tugiye kubona ngo nitubona gusa ko ari twenzige ngo ahubwo ngo nabo bari kutureba tukabona koko bari kutubona nk'inzige kumbe ni ikinyoma kiri kugenda mu bwongo bwabo bari kwibwira ko ari inzige bakanibwira yuko nabareba babareba nk'inzige kubera kuko wibwira ni kubumeze noneho utangira guproject uko wibwira no kuburi kubitekereza ukibwira ko nabari uko ngo bameze kumbe siko bameze I'm telling you ushobora gusanga usuzuguye umuntu none ukanibwira koko ko ari gutekereza kwa suzuguritse kumbe ni wowe biri muri wowe gusa uwo ari gutekereza ibindi ushobora kwibwira umuntu nabi ugasoza wibwira ko nawe ari uko ari kugutekereza ariko atari ko ari kugutekereza necessary ko mwe kwifata uko mutari kwezwa mu ntekerezo mwe kwifata uko mutari mwe kubaho ubuzima butari ubwanyu mwe gutekereza ibyo ibitari byanyu mwe kumva ibintu nkuko abandi bose babyumva mwe kwifata uko mutari you are not that uri icyo icyuri cyo kirenze cyo right aratubwiye ngo ndababwira umuntu wese muri mwe mbwijwe mbwirijwe n'ubuntu nahawe mwe kwifata uko mutari ahubwo mutekereze mwitonze think carefully mutekereze mwitonze nk'uko Imana yagereye umuntu wese kwizera no kuba buri wese yahawe urugero runaka urugero rwo kwizera ko twakwizera kwa Kristo Kristo niwe kwizera kwa ngo mukurikije urugero rwo kwizera mwahawe ntabwo mukwiye kwifata uko mutari cyangwa mwitekereza uko mutari ahubwo mutekereze mwitonze murebe urugero rw'ibyo mwawe you know na subire ku murongo wa mbere kugira ngo musobanureho murongo wa mbere watubwiye ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwire na mbere yuko nsoma kuro murongo wa kabiri ko niho nshaka cyane kutifatanya guhinduka kwezwa mu ntekerezo zacu ni iki bivuze ngo dutange imibiri yacu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana ngiye gukoresha indi version hanyuma urahita ugira igitekerezo cy'ibyo yavugaga ngo mutange imibiri yanyu ibitambo byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye all right what is the service niye service Imana ishaka kuyikorera cyangwa niye Imana iri kwituma umurimo kuyikorera kwawe gukwiriye reka dukoreshe the message hanyuma ndabizana mu kinyarwanda uhita ubyumva neza aravuga ngo so here is what I want you to do ngo dore ibyo nshaka ko mukora God helping you Imana ibafashije reka mbisemure mu kinyarwanda direct fata ibintu byawe bya buri munsi mbega ngo ubuzima bwawe busanzwe harimo kuryama harimo kurya harimo kujya ku kazi ndetse no kuba ukubaho mu buzima bwa buri munsi maze ubifate ubishyire imbere y'Imana nk'ituro hanyuma wemere wakire iby'Imana igukorera ko ari byo byiza kurusha ibyo uyikorera
Oh my goodness, reka nsubiremo. Iki nicyo nshaka ko mukora. Imana ibafashije. Take your everyday ordinary life. Fata ubuzima bwawe bwa buri munsi. You're sleeping, igihe uryamye, eating, igihe uri kurya, going to work, uri gukora, and walking around in life. Ukubayeho mu buzima. Waba usuye abantu utembeye ubuzima bwa buri munsi. And place it before God as an offering. Mwe kubikora mufite intekerezo zitandukanye n'Imana. Mubikore nkaho muri kumwe n'Imana. Place it before God. Like nuryame nkaho uryamye iburasirazuba Imana iryamye iburengerazuba. No, before God. It's like icyo ari kutubwira ni muryame mu kubaho kwayo. You see? Muryame mu kubaho kwayo. Ikintu cyanyu mugiye gukora mbere yo kuryama, just tell yourself, wibwire ngiye kuryama mu kubaho kw'Imana. Kuko uri muri yo nayo iri muri wowe. Urwo ni urugero. Now nubyuka, the eating. You see, ibibazo tugira mu kurya, oh nari ibi bintu. See, nujya kurya, nurye wenyine uri kurya nkaho muri kurya hamwe n'Imana. Like uri kugaburira umubiri wayo. Your body, n'umubiri w'Imana. So it's the body of Christ. Uru rugingo rw'umubiri wa Kristo. So we kurya nkaho, oh ngomba kurya kugira ngo mbone ko nkorera Imana. No, menya ko you are building urugero nk'umubiri w'Imana, umubiri wa Kristo urugero. Don't you wake. Oh my goodness, aravuga ngo nujya kurya muse nkaho muri gusangira. Use nkaho muri gusangira. Wifate nkaho muri gusangira kutari wenyine. Ese icyo ari kwita sacrifice, icyo ari kwita ibitambo, ntabwo ari bya bitambo abantu bafite mu bitekerezo byabo. Foge nabwiye ngo ibitambo ntabwo ari igitekerezo cy'Imana, n'ibitekerezo by'abantu. Ngo ubuzima bwe bwa buri munsi bikorane n'Imana. Like uba ufite consciousness, ni conscience. Hey, umuntu ugiye kurya bino biryo ntabwo asanzwe. Umuntu ugiye kurya bino biryo ntasanzwe. Hanyuma ubirye muri iyo spirit, muri uwo mwuka no muri iyo myumvire. Aravuga ngo bitandukanye no kuza uryaga guzwa utazi. Azi ngo ukuryama kwanyu kubeho mu kubaho, uryame mu kubaho kw'Imana, unabyuke mu kubaho kw'Imana, k'Imana nawe yagiye. The consciousness, ni conscience ari kuvuga intekerezo zacu. Ngo the eating and the going to work. Niyo waba uri mu nzira ujya ku kazi, muri urwo rugendo hagati yo guhaguruka mu rugo unagera ku kazi, it's an opportunity. No opportunity, ni uburyo bwo kugendana n'Imana. You just think he's ntabwo uri kugenda wenyine. Aho wicaye muricaranye, ibyo uri gukora muri hamwe. Urumva iyo conscience, gukultiva, kubaka uko iyo myumvire, ibyo byiyumvira. So nturi kugenda wenyine. Nutwaye ari gutwara ari kumwe n'Imana. Nutwawe atwawe n'Imana. You see now? Ibi bintu aravuga ngo iyo mwubatse ibyo bintu nibyo ari kwita. Well, iri kindi atubwiye, and walking around in life, ngo n'ubu natembeye ujye no gukora sport, ngo ubikore uri kumwe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Ngo and place it before God as an offering. Mbega nuri kubikora for your own pleasure gusa, ntabwo uri gukora kubwo kwinezeza gusa. Oya, you are with him. Thanksgiving, ushimira. Aravuze ngo iyo conscience kuri kumwe nawe, abyise mu Kinyarwanda nibyo bise ngo niko kuyikorera. Notice, reba icyo ari kuvuga ngo embracing what God does for you is the best thing you can do for him. Turi mu Baroma igice cya 12, turacyari ku murongo wa mbere, niwo ndi gusobanura. Sara tubwiye muri uwo murongo, aravuga ngo embracing what God does for you. Iyo utekereza ukakira ugafungura umutima kwakira ibyo Imana igukorera, that is the best thing you can do for him.
So what you can do for God, icyo ushobora gukorera Imana, is to embrace what He does for you. Icyo Imana ishaka kuyikorera nuko wakira ibyo igukorera, nuko wakira ibyo yagukoreye, nuko wita ku byo kukubaho kwayo kwihari, ngo nicyo gikomeye ushobora kuyikorera. Glory. Nibiriho nuye nubeho nkayitariho, nuyihakane, nubeho udashaka kuyimenya. Now, iyo wakiriye ibyo igukorera, ibyo yaguhaye, ibyo yakwise, ibyo kugira, ibyo ubyakire, ngo nicyo gikomeye ushobora gukorera Imana. Ngaho nawe tekereza wa murongo wacu tuwusome mu Kinyarwanda uko bawuduhaye. Abakorino, rather abaroma, nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Mubonye icyo mbakoreye, dukoze kwigaho gake some study. Wituvumbura ko ibyo ari kuvuga ngo mutange imibiri yanyu si ukwiyica, si ukwikebagura, no, si no kwicisha inzara. Ubyita kwiyiriza ubusa, kuko abantu benshi nta nubwo bazi kwiyiriza ubusa neza. Ikintu ndi kuvuga hano ni uburyo ubuzima bwawe bwose ubukorana n'Imana. Ibi nibyo ari kwita ngo niko kuyikorera kwawe gukwiriye. Ni nacyo yitaga ngo ibi bitambo, ibi gitambo biro ubi gitambo cyera gishimwa n'Imana. Naba ngiye ku kazi, naba mvuye mu buzima bwanjye bwa buri munsi, iminsi yose I walk with Him. Wait, tekereza, banze mvuge icyo nshaka kwereka. Ntabwo gukora ibyo ari ryo herezo, ntabwo intego yanjye ari ukubwira ngo noneho ngo wige kugenda. No, ngiye kukwereka icyo bibyara, kuko navuze ngo n'ubwiza buri mu kwezwa kw'intekerezo. Kuko umuntu wese yakubwira yewe wige kugenda n'Imana, amen, so what, ndaje nkwereke ngicyo si cyo nshaka kuvuga. Cyane ndi kuvuga noneho ibyo byabaye, ibyo twabirenze, turi ahandi, tugiye kwinjira ahandi ku murongo wa kabiri. Havuga ngo iki? Ngo kandi nimwishushanye n'ab'iki gihe. You see, ab'iki gihe b'icyo gihe n'ab'iki gihe b'iki gihe ni bamwe. Ab'icyo gihe yavugaga n'ab'iki gihe ni bimwe ari kuvuga. Notice, reka nongere nsome nanone muri yo Amplified, hanyuma nkubwire icyo ari kuvuga niwishushanye n'ab'iki gihe. Ntabwo ndi gukoresha Amplified, ndakoresha The Message. Umurongo wa kabiri ngo don't become so well adjusted to your culture. Ngo ibintu byose byitwa iby'imihango n'imigenzo yababaye akarande ngo aba ari byo ukoreramo cyangwa ugenderamo. Kuko niba imihango n'imigenzo yababayeho karande ngo bituma ijambo ry'Imana rihinduka imfabusa. Mu yandi magambo, usigara uboshywe n'ibyo bintu nyamara atariho Imana igushaka. Nk'uko nari natanze urugero, Imana ishaka ko habaho multiplication mu buzima bwawe, kwikuba inshuro nyinshi. Ariko muri mu busanzwe bw'intekerezo busanzwe, ntabwo ibyo bintu ntabwo abantu babitekereza. Bateza ko rimwe uteranyaho rimwe ukagenda utera agatambwe buke buke. Imana ntabwo iri kuvuga ibyo gutera agatambwe buke buke, iri kuvuga ngo 30%, 60% nacyo. Gusimbuka intambwe 30%, ubundi ukabura simbutse 60%, ubundi ugeze ku 100%. Tekereza ubwo buryo umuntu agenda. Ibyo si ibintu bisanzwe. Aravuze ngo rero, ngo twe kwishushanya n'ab'iki gihe, twe kuguma mu ntekerezo zitejejwe nk'iz'ab'iki gihe, bashaka yuko tugendera ku muvuduko nk'uwabo cyangwa ibintu tubibone nk'abo, ngo ahubwo twebwe twemere. Kuko ntabwo wagendana n'Imana ngo uryame mu kubaho kwawe, ngo urye uri kumwe nayo, ngo birangire gutyo gusa. Iryo si iherezo, iryo ni itangira again ry'ubuzima butagira umupaka. Ibi bintu ndi kubwira ni iki? Iyo habayeho kwezwa mu ntekerezo zacu, nicyo kibyara 30%, 60%, mu yandi magambo
ubuzima bumeze nkaho ari ugukuba gusa mu mibereho yawe na ugu predicting na umenya uva nawe na waku na nabwo mbega na waku na washobora kukudefinisa na wakuvuga ngo gusoze nabwo byarangira gutyo gusa there is something about you hari ikintu kiba kiri kuri wowe isanzwe haba ari mu mico yanyu cyangwa mu byo mwize bituruka mu bwenge bw'abantu Wumvukunas atangaje ngo ka ngo don't be so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking ngo mukagenda mukumva na kibazo ntabwo mujya mutekereza kuko uzarebe haba idini haba nibindi byose bitagufasha guhumuka bitagufasha gutekereza bitaguhumura maso bituma hugurushaho kumva uri okay umeze neza mwumve ngo umera neza ari kudatekereza now mbira iyo umuntu adatekereza ari gashobora gutekereza kameze neza cyangwa ashobora kwakira uko biri kugenda kuko atari gutekereza hana aravuze ngo mwe kwemera iyo mibereho gutyo gusa ngo musanga aho muri abantu badatekereza no ngo nimutekerezeho gakeya hano turi kuvuga imana kuguha kukuhindura uko utekereza kwezwa n'ima n'intekerezo zawe zejejwe n'ijambo ry'Imana cyangwa igushyira ku murongo w'uko ibona ibintu aravuze nibishoboka yuko wabaho uzirikiwe muri zo karande zanyu ahubwo wabigitangaza cy'umu kubera ko hari ukusimbuka wera 30-60 n'ijana ibi nibisanzwe muri ibyo bintu ariko birasanzwe ku muntu wahinduwe cyangwa wejejwe mu ntekerezo so kwezwa mu ntekerezo bigufitiye umumaro birenze ukubitekereza umunsi wa none aravuze ngo duhinduke rwose Imana ishimwe cyane aravuga ngo instead ngo ahubwo dore icyo ugiye gukora ngo fix your attention on God ngo shyira imitekerereze yawe ku Mana Imana harya ibivuga iki ivuga kukubwa inkubwe nyinshi wowe utekereza tutekereza kwadinga kongera haka utekereje gukuba wumva atari ibintu byawe nyamara Imana ngo si kwibibona ngo none ngo fata intekerezo ngo uzifocusinge ku Mana irabitekereza hiki icyangwa yabivuzeho iki umva ikintu gitangaje and you will be changed from the inside out ngo maze uzahindurwa kuva imbere bize inyuma mu yandi magambo aha abanza guhinduka ni imbere umusarura abantu nibazibuza kubona bagutekereza uko bagutekereza kose ariko nta handi biri kuva imbere bize inyuma subiremo biri kuva imbere bize inyuma nago biri kuva inyuma bikuzaho nibyo uzabona bizaba bikujeho right kuri kiriki nubona ibintu bikuzaho easily bikuzaho ubwo biri guterwa na eta na state n'uburyo imbere hawe hifashe kubera ko ngo biva imbere bize inyuma twebwe iyo turi kureba mu buzima tutekereza ko biri kuva inyuma bituzaho ha Imana yamaye hey byanje gute hey uyu muntu yamaye no nago biri kuva inyuma bize no ibyo bintu niwe wabigeneratinze kubera guhinduka no kwezwa mu ntekerezo zawe byaje wabishyizeho ni wamenye ko wabishyizeho biza bigusanga urebe inyuma ubona yuko biri kuza bivuye inyuma nyamara ukuri kuri ngo byavuye imbere bize inyuma mu yandi magambo ibyo bintu uri kureba gutyo uba wabibyaye aravuze ngo duhinduke rwose habeho change habeho kwezwa munetse kugeza ubwo tubona ko dushaka kubyara ibintu bigaragara mana ishimwe kandi mu buryo butangaje inkubwe 30-60 ndetse ija ngo kandi witegure kubona icyo gushakaho ngo kandi wihutire no kucyemera ngo naho ubunde imigenzo ya karande bibi ikuzengurutse ngo izahora igusubiza inyuma ngo kandi gusubiza mu rwego rw'abana bameze nkaho batajijutse cyangwa bafite ubujeje ngo Imana yikigukorera izana ibyiza ibikura imbere muri wowe ikakwagura ikakuzamura ku rugero rw'igihagararo gishyitse
umva uko abivuga donc muri iyo version aravuga ngo you will be changed from the inside out ngo uzahindurwa bivuye imbere bizi nyuma cya kabiri really recognize what he wants from you ngo kandi uhore witeguye kumenya iki gushakaho see and quickly respond to it uhite ubyakira vuba vuba unlike the culture around you ngo nyamara ibisanzwe bikuzengurutse mwe kushanya nabye abiki gihe bakuzengurutse always dragging you down to its level of immaturity ngo bihora bahora bagukurura bagushyira hasi ku rwego rw'abantu b'impinja urwego rw'abantu bajijwe batari mature badakuze badasobanuke batazi gutandukanya iki nakiriya bari gukorera muri fallen mind bari gukorera mu ntekerezo zaguye bari gukorera mu ntekerezo ziciriritse z'abantu baguye nyamara wowe ngo wowe sihuri aravuze ngo wowe kwemera gukora muri izo ntekerezo ko sihuri haba yo gucungurwa hari imbaraga zo gucungurwa twaracungwe uko gucungurwa yo kukuzana hejuru ku buryo kugusaba kudatekereza nk'umuntu waguye ahubwo witeze nk'umuntu wacunguwe ngo ibintu byawe ubibone muri ubwo buryo Imana ishimwe cyane ngo noneho ngo always dragging you down to its level of immaturity bihora bikumanura ngo bigutware ku rwego rw'ibintu rw'abantu batazi bakavuga ngo urumva nuko bimeze suko bimeze bimeze gutyo kubaguye ni bimeze gutyo kubacunguwe God brings the best out of you. God brings the best out of you. Ngwimani hori shaka gukura icyiza the best kivuye muri wowe. God brings the best out of you. Ngo develops well-formed maturity in you. Ngo ikagura igateza imbere ikubaka umuntu ukuze iyi maturity ari kuvuga n'abantu batojwe mu byo gusobanukirwa iby'ijambo ry'ukuri. Ngo hanyuma position baba bicayemo ntabwo wabamanura ngo bamanure hasi ntabwo uri bazane byo hasi ibyo biciriritse you know ni ibintu bitangaje biva mu kanwa k'abapfapfa babazengurutse aba bagira inama ziciriritse I'm telling you haravuga ngo we kwishushanya mwe kwishushanya nabiki niba wumvishije neza kwezwa kw'intekerezo zacu ni ngombwa ziradutegurira kugendera mu bumana ha glory to God imani shimwe cyane wumve ngo nuko bene data ndabinyenga kubw'imbabazi z'Imana mutanga imibiri yanyu muyani magambo ibyo mukora bya buri munsi byose bibe bihura mube mufitemo conscience y'Imana intekereze y'ubumana ngo kandi mwe kwishanya nabikigiye kuko babasubiza inyuma biri ku rwego rwo hasi ugeranje naho Imana ibashaka ngo kandi mwe kwishushanya n'abikije ngo ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya ngo kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza Imana ishaka iki iby'ishaka ni byiza bishimwa kandi bitunganye ibyiza bishimwa bitunganye ibyiza bishimwa bitunganye nta kintu na kimwe kibi muri ibyo bakundwa muri Kristo Yesu ndi kuvuga ngo Imana iri kuduhamagarira kwezwa monetereza zacu sizi ni buri kumva uburyo kwezwa ari byiza the sanctification in our minds nitwe bifasha turabikeneye urubyari yo iyo abantu banduye bandura munekezo niyo batumva ntiwumva muri souls zabo mu myumvire yabo niho hangiritse hanze mu mutima wa kamere ni wemera iby'umwuka yageze ku rwego rwaho abyanga they refuse bashaka iby'umutima wa kamera umutima wa kamera kuvuga ni flesh ni ugu ni ugukururuka hasi ku butaka ni ukurya umukungugu icyo umutima wa kamera ukora icyo a flesh ikora igukurura hasi igatuma urya umukungugu wo hasi nyamara aho si Imana igushaka sinabye Imana idushakaho sinacyo yatugeze sinaho yadushyize I'm telling you Now, aravuga ngo muhe mugire kwezwa. Umamagaro w'Imana ko tweza. Imana ishaka ko tweza. Niba uri kumva kwezwa uburyo biryoshye. Ntagaruka ngo Imana imbabarire cyane, Imana imbabarire. It's not even a basi. Even the mind yawe si ngombwa ngo ube wakoze ikibi. No. Ntabwo ari kesiyo y'ikibi wakoze cyangwa utakoze. No. Ni kesiyo y'uburyo ubuzima uri kubaho budahura neza.
umugambi wayo budasobanura gukomera ku Imana mu buryo bugaragara butagaragaza kubaho kwayo mu buryo bwaho na muntu n'umushidikanya Imana. So you see, mu kwezwa mu ntekerezo birenze icyaha, kwezwa mu ntekerezo nawe utakibona umupaka, kwezwa mu ntekerezo nawe utakibona uruzitiro rwarirwo rwose, kwezwa mu ntekerezo naho ushobora no gutembera mu mwuka mu ntekerezo hashize uyu munsi n'azaza, kwezwa mu ntekerezo n'igihe udatekereza ikintu kibi icyo ari cyo cyose cyaguhagarika. You see, bigufitiye umumaro kurusha uko ubitekereza. Araduhamagara ngo muhinduke rwose, muhinduke rwose. Mu gitabo cy'Abaheburayo, in fact the commandments of Abaheburayo, ngo atubwiye ngo kandi nimushushanye n'abikije, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Ibyiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Notice, reka mbabwire iki kintu. Oh, Imana ishimwe cyane. Ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Nagira ngo nyumve kuri. Muri souls zacu, mu ngingo zacu, ubwo ndi kuvuga muri ame, muri twebwe, harimo ikintu habamo amarangamutima, habamo ibitekerezo, hakabamo n'ubushake. Ibyo bintu ni ibintu tugenderamo, ibyo ni ibintu bidukorera. Ibintu by'amarangamutima ndetse n'ibitekerezo ntabwo biri ku rwego rw'iby'Imana ishaka ko dutekereza n'amarangamutima dukwiye kugira. Ubwo icyo ndi gushaka kwerekana ni iki? Mu mwuka wawe, in your spirit, in the human spirit, mu mwuka wawe, nawe ugira feelings, ugira amarangamutima. Ntabwo amarangamutima, look, God, ntabwo amarangamutima ari gusa muri soul, mu gice cyo mu bugingo. Amarangamutima aba no mu mwuka. Now, amarangamutima asanzwe yo muri soul akenera nayo kwezwa. Uzi impamvu akeneye kwezwa? Kuko yabaye distorted, ni forme yangiritse. Nayo mpamvu biri hejuru, biri hasi, biri hejuru, yakuba barakwishima, bla bla bla, ibintu nk'ibyo. Ariko uko turushaho kugenda duhishurirwa n'ukuri, tuvumbura yuko hari mu busabane bwacu na Kristo, mu busabane bwacu n'ijambo, tuvumbura yuko hari igice muri twebwe cyitwa umwuka gifite amarangamutima atarangiritse. Amarangamutima ari muri forme iri pure, urwego ruri pure, rwejejwe, ruhanitse mu byitwa ibyishimo n'umunezero. Nawe nicyo gituma ibi bintu byinshi by'ibyishimo abantu baba bashakira muri ibi na biriya, bakiyangiza mu buzima bwabo. Twarabihawe muri forme itunganye rwose. Narivuze ngo ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose, niho ndi kubikora, niho nshaka gusohoreza. So ibi byiza bishimwa kandi bitunganye rwose, mu mwuka wawe harimo amarangamutima atunganye. That the moment turi mu busabane n'Imana, uvumbura ko mu mwuka wawe uri gukonekta ku byishimo bya OG, bya bindi bitangiritse. Kuko umuntu ni umwuka ufite ubugingo utuye mu mubiri. Now, icyo gihe iyo uri muri iyo communion uba wumva utahava. Nushaka kuhava kuko usa naho uvumbuye isoko y'ibyishimo bitari bya bindi ushakisha wirukanka mu bashuti, mu bahe, uri gushaka aho ujya, urashaka ibyuma, urashaka ibyurya, ibintu bitazigera binakumara inyota cyangwa biguhaze. Ahubwo uvumbura ko hari ibindi byishimo bya original, hari uwundi munezero wa original uba muri communion, uba mu busabane. Ni naho hazamuka amarangamutima atarangiritse. Iyo azamutse akwira umubiri wawe wose, babyita ubwiza bw'Imana. Tukabifiringa nk'ibyiyumviro tudashobora gusobanurira abantu, ariko mu by'ukuri uburyo tubyumva nabyo bikoze nk'amarangamutima, ariko birenze amarangamutima, ahubwo biri muri forme iri pure, muri mu mwimerere wabyo utarangiritse. Oh my goodness! Iyo uwo muntu ari aho hantu
atakaza guru, atakaza kwifuza no kurarikira ku bwoko bwose. Amarari y'uburyo bwose aba arrested, acecekeshwa no kuzamuka kubwo bwiza butagira uko busa. Abyo Paul yatwandikira atubwira ngo natekereje kwibya ibyo natekereje kwibyo ibyo nari mfite byo ibyarindamo yanjye nabitekereje nk'igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero bwo kumenya Kristo Yesu. Munese nabitekereza nk'amasi uri kubibona ibyarindamo yanjye nabitekereje nk'igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero bwo kumenya Kristo Yesu. Uko kumenya ari kuvuga communion, aravuga ngo narindi muri communion na Kristo, ngo nangira kumva uburyohe buruta uburyohenze muri iyi si, ngo burantangaza, numva nahatura, numva nahaguma, mita mvumbura ko ibindi byose kumbe byari bibeshye byambeshaga ko biryoshye. Ama desires yose ya fake, numva ngo ibyiyumviro byose bya fake fake by'uwo mwanya muto yabishira biza napfuye meze gutya, ibyo bintu byose bizimywa n'igihe hazamutse bya byiyumviro biri mu isi y'umwuka bitaguye bitangiritse bitandujwe. Iyo turi mu busabane nawe sebwo biye transfer ngo muhinduke rwose mugize imitekerezo mike. None natubwira ngo hari ikituba iyo tubaye renewed iyo habaye kwezwa mu ntekerezo zacu, ngo duhuzwa n'iby'Imana ishaka ari byo byiza kandi bitunganye rwose. Duhura n'ibitunganye rwose, duhura n'ibitunganye rwose, turekeraho aya ma illusion, ibi binyoma byaho, ibyishimo tubishakira mu buryo bw'umubiri, tubishaka hano hasi kandi byarangiritse, tubishakira mu bintu n'abantu, tubishakira mu byo kunywa n'ibyo kurya runaka bijyaho byangiritse, nibiduhaze n'ubundi n'inyota nishi. Ariko aravuga ngo hari ikintu kibabaho ngo nimuba renewed, habaye impinduka mu ntekerezo zanyu, kwezwa, muzahura n'iby'Imana ishaka, ishima byera bitunganye. Ibi bintu ishaka, ibi bintu bishimwa kandi bitunganye rwose, ibyiza bishimwa bitunganye rwose, niyo purest form twaremewe kuba. Iyo aho hantu hari, iyo aho hantu hari, you just know, hakurutira inzozi zose ufite, hakurutira ibyifuzo byose, hakurutira inzo, akurutira ikintu cyose kizwe n'ikitanga, hakurutira testi yari yo yose wigeze ugira muri ubu buzima. Oh my goodness, nyamari yuraho ibintu byose bitangira kugukurikira, biba bigushaka ko kuri muri mu by'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Kwezwa mu ntekerezo turabikeneye kandi ni ngombwa, kwezwa mu ntekerezo urabikeneye kandi ni ngombwa. Imana ishimwe cyane. Thank you Lord. Why do we struggle? Kuki turwana n'ibyo turwana? Yaba bya bintu ngo bidukurura bidusubiza inyuma. Kuko dushobora kuba tutari gusogongera, tutari kunywa, tutari guhuzwa, tutazi neza, tudasabana. Ibyo Imana ishaka byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Bimara inzara yose, inyota yose, no kwifuza kose kubi. Ikituryohera icyo gihe aba ari umugambi w'Imana. Ikitekereza nicyo wumva kigukorera. Mbega nushaka no gutura ahantu idatekereza kuye gutura, nushaka no kujya ahantu wumva hatari buhure n'icyo ishaka, nushaka gukora ikintu na kimwe kidahura n'icyo ishaka, you know, icyo gihe aho hantu buri yatubwiye ngo ni muri maturity. Imana ishimwe cyane. Ubuzima kuri wowe buba ari ubundi buri. Yaravuze ngo hari eons, hari isi zitandukanye abantu barimo. Ushobora kugira indi si uturamo hano. Ntabwo uburira nk'uko barira, uvuga nk'uko bavuga ya. Ubuzima ubona ukundi kandi bukomereye ukundi. Testi yabwo, uburyohe bwabwo bitandukanye n'uko abandi babitekereza. Come on! Ibi twarabihawe! Ariko kwezwa mu ntekerezo zacu ni watwinjizayo. Imana ishimwe cyane. Reka mbashimire, dushimire Imana. You need it. Ukeneye kwezwa mu ntekerezo zawe. Niki wumvishije? Niki ugiye gukora? Hari ubuzima buruta ubwurimo. Hari ubuzima buruta ubwurimo. Kandi igitangaje burabonwa kandi imbere muri wowe. Yego, bwabonwa kandi imbere muri wowe.
kuburyo udakeneye kujya ahantu kugira ngo ubukureyo ahubwe imbere muri we buriyo nuko utabize nyamara ubutumwa bwiza iyo bukuje ubugufungura amaso kukumenyesha ibitangaza bidasanzwe waha Imana ishimwe cyane kwezwa mu ntekerezo zacu bizatuma tutekereza ibintu byo kwikuba tukaba tuzi multiplication nakwiye ngo tekereze ibyo ufite n'ahuri hikubye inshuro 30 tekereze ibyo ufite n'ahuri hikubye inshuro 60 ariko ibyo bikunda igihe wamaze kwezwa mu ntekerezo zawe nta muntu uzaguhagarika nta muntu uzaguhagarika kandi umuvuduko wawe urizewe niba ibintu byumvishije niba ibintu byumvishije mu izina rya Yesu ndagusengeye haleluya ndagusengeye we kubaho wiganyira we kubaho utekereza nk'abikigiye we kwifata nk'abikigiye we kwifata kandi ukutari hari ikintu kidasanzwe twahawe yego kandi birashoboka ngo mu kwezwa kw'intekerezo zacu byatuma tubona multiplication gukubwa kw'inshuro nyinshi kwaho turi nta muntu waduhagarika you see twasimbuka tukikuba inshuro nyinshi iby'abantu bagakoze mu myaka 30 ukabikora mu mwaka umwe cyagakoze mu myaka 60 ukabikora mu mwaka umwe myaka 30 ukabikora mu myaka 3 cyo bagakoze mu myaka 60 ukabikora mu myaka 6 cyo bagakoze mu myaka 10 ukabikora mu myaka 10 yes the grace and peace amahoro n'ubuntu iyo byikubye mu buzima bw'umuntu imana nshako wezwa ngo tekereze gutyo imana ishimwe cyane thank you lord thank you rakoze mwami kubwo kweza benshi kubwo kubahumura amaso kubwo kubazana muri iki kirere aha niho dushaka itorero rigomba guhishurwa risobanukiwe bi mu izina rya Yesu Kristo amen amen amen